Ndagusuhuje nguhaye ikaze nanone kuri Rwanda Papa Ra TV ni VD Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri wowe udukurikirana gatanu kuri gatanu ndetse dutangirana amakuru turi kumwe tukanakomezanya mpaka arangiye ikaze kuri wowe rero tuba dukwa turi kumwe tugendana muri bisi ndakwemera cyane ndizera ko uri amahoro mu Burundi amakuru yanyu mumeze mute hani murenge turabakunda cyane namwe amakuru yanyu East Africa mumeze mute mwese mwese Uganda Tanzania Kenya hari abanyarwanda bumva ikinyarwanda ndabizi niyo mpamvu nkunda kubisuhuriza nkababwira nti amahoro y'Imana abane namwe katujye muri leta z'ubumwe za Amerika ndababona muranyandikira ndetse namwe mu Bufaransa ahubwo n'uburayi bwose no muri Asia ntitwabibagirwa ikaze kuri mwese hano kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi ikugezaho amakuru utapfa kubona ahandi reka twigendere rero noneho nizere ko babandi batarakora subscribe babirangije kubikora kugira ngo bajye babasha kukurikirana amakuru badafite urwitwazo ko batabasha kubona ahari amakuru y'ukuri ni hano wahageze reka twihute cyane turebe umusaza Vladimir Putin wani ni Putin tugiye kureba noneho niki cyabaye uyu munsi ubugere bwa gatatu nyuma yaho nababwiriraga twaso naberekaga amakuru yuko arwaye n'uyu munsi yaje gusindagira ubona ko afite akagufu ajya mu nama yahuzaga abantu bakomeyemo ndetse iyi nama akaba Imana muhayemo n'ijambo akavuga ni kenshi cyane turasubira ku ijambo rye ndetse n'ibyo yavuze muri iyi nama ndashaka kukubwira ko yafashe umwanya munini arimo aravuga kandi akaza kuvuga ibintu byinshi byakanze abantu biburayi ibintu byinshi yavugaga yabivugiraga mu migani ahubwo wabashaga gusobanukirwa ashobora kuba ariko yabisobanukiwe ariko jyewe ndaza kugerageza ngenekereze mbivuge nanjye nk'uko yabivuze nta kintu nongeyeho bitewe n'uko atigeze yeruranga avuga ati icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki aho yarari mu nama ya St. Petersburg International Economic Forum ndizera ko turi kumwe cyane ubwo mwasobanukiwe niyo nama yararimo iyi nama yabaye ku munsi wo kuwa gatanu ahagana mu masaha 5 z'amanywa nibwo yarari muri iyi nama nyuma agifata ijambo yabanje gusuhuza abantu bari bari muri ino nama bose amaze kubasuhuza yavuze ijambo nkuko bari muteguriye ariko nyuma aza gusubira ku bihano cyangwa se imvumbo cyangwa biriya bihano yafatiwe ndetse ajya urumva ko iyi nama yari igamije economic noneho aza kuvugamo ndetse na ekonomi ahiri kugana y'isi yose anenga cyane abazungu cyane cyane atibagiwe cyane ibihugu by'Iburayi Amerika yayivuze ubwayo by'umwihariko ariko cyane cyane ajya ku bazungu arabafata kubita mu iguniya arabazingazinga yijugunyira aho ashaka aravuga ati njyewe ati rwose namurabona ko igihugu cyanjye bagifashe bakagifata bakagicira mu bihano atariko ikintu kintungura cyane nkunda no gusubiramo cyane nkunda kubivuga mu nama nyinshi nuko isi igaragara nkaho ireba kandi ihumye ati abantu benshi bahura batekereza yuko bagomba gutekerereza abandi cyangwa bakumva ko aribo bakamara mpaka ati ubwo abo nshaka kuvuga ndavuga aba bazungu bari mu bino bihugu by'Iburayi ati iyo bareba ubona bo birebaho ku giti cyabo ariko ntabwo bareba ku bantu bayoboye aravuga ati mubihorere ubuzima bubasharirane mubihorere bazi ko bafashe ibintu by'ubukungu b'Urusiya bakeka yuko b'Urusiya babuciye amaboko atariko ibyo twakoraga byose twari tubizi uwo ni umusaza Vladimir Putin niwe wari urimo aravuga nzajya ncishamo mubibutse ko ari urimo kuvuga kugira ngo mutaza gutandukira mukagira ngo n'undi muntu ndiho cyangwa ndimo nasobanura ibyo undi muntu yavugaga arakomeza aravuga ati biratangaje
kubona nk'umuntu umwe wiyita ko ya ariwe mbega wa mbega yakoresheje ijambo ngo wiyita ko ari ufite ngo world order, n'ukuvuga ngo kabona ngo niwe mbega niwe ushobora kuba abantu bose bakumviramo, ugasanga icyo avuze nicyo gikurikizwa. Ibintu byinshi yabivugaga mu migani, ubwo nanjye ndavuga nk'uko yavugaga, si byiza gutubura cyangwa kongeraho. None haravuga ati ugasanga umuntu umwe niwe uri gutekerereza abantu bose. Ati ese kuki birebaho, kuki batareba n'abaturage bayoboye, kuki badashaka kumenya kubereka ukuri? Aravuga ati bamwe bashinze amashyirahamwe bayitirira Putin kubera ko abaturage babo bababaza ngo essence yarahenze, gaz yarahenze, cyangwa ibindi bintu byarahenze mu gihugu cyacu, ukumva bose baritwaza bavuga ngo byose byatewe na Putin. Aravuga ati abantu batekereza ngo musamu kubareba bahagaze ngo ariko nta bwenge bafite, ukabona umuntu araho uyu mugabo nawe ajya kumera nka perezida wundi yasimbuye wa wundi mnagiye ngaruka witwa Medvedev, nabo nawageraho akavugamo nabi imbere y'abayobozi. Aravuga ati biratangaje kubona abantu ubona ari abantu wabareba ukabona bafite ubwenge ariko ukabona nta bwenge bafite, ngo abantu badakunda abaturage babo ku buryo badashobora kubabwiza ukuri impamvu nyamukuru, impamvu ibintu biri guhenda, kandi aribo babyiteye. Ati bafashe Uburusiya babifungira gaze, ibintu by'ubucuruzi byose byabageragaho ku mafaranga make, noneho bazanye ibintu byo kudufatira ibihano, natwe dushiramo iburo, dushizemo iburo biba ngombwa ko dufunga kugira ngo noneho natwe tubereke ko tutazabinginga. Aravuga ati nimutekereze ko hari igihugu cyangwa icyo ari cyo cyose kizongera kuri iyi si ya Rurema, kizongera kuzajya kigira ijambo rimwe isi yose ariyo igenderaho. Aravuga ati ntabwo ibyo ngibyo kuva ubu ngubu ntabwo bizongera kubaho. Ati abo bose bagomba kumenya ko hagomba kuvuka ikindi gihugu kikaba ari cyo gitanga oda ya noneho n'ibindi bihugu bikaba ariyo bigenderaho. Aravuga ati biyabisubiyemo gatatu, aravuga ati ndababwiza ukuri mutegereze murebe, mugiye kubona ko bihugu mwari muzi bivuga ari kijyana bigiye guhinduka. Ati bindabibabwirira hano muri iyi nama, ibi ni ibintu mbabwira kubona ko ati bihugu hari bihugu byagiye byishira hejuru cyane byumva ko mbega bitavuze bitabonetse mu kintu runaka bitageze gutya, akabona ko byo byonyine nta kindi kintu umuntu yagezwaho. Aravuga ngo never, ngo ibyo ngibyo ntabwo bishoboka. Uyu ni Vladimir Putin yababwije kuri hano, arimo avuga nta bintu byinshi byo guca ku ruhande. Aravuga ati narimaze igihe ndi gutekereza ko umunsi naje muri iyi nama numvaga mfite abantu ushaka kuzabwira, kuko ndabizi ko benshi cyane iyo ngiye kuri televiziyo cyangwa ndi mu nama nk'izi barankurikirana. Ibi ntabwo abeshya, abantu bose basigaye baba bafite amatsiko yo kumva icyo Putin avuga nyuma y'iyi ntambara yatangije mu gihugu cya Ukraine. Aravuga ati ibyo muri kureba ubu ngubu ni ibintu bitoya cyane kuruta ku bindi bigiye guhinduka. Aravuga ngo ndeba ageze aho ntabwo ajya gusoza ijambo atigeze avuga kuri Ukraine. Aravuga ati reba baririrwa bafata imbunda bakazizana muri Ukraine bakazohereza, bakohereza abacanshuro bakaza kurwanya ingabo z'Abarusiya muri Ukraine. Atariko ikintu gitangaje cyane nuko imbunda bohereza kenshi cyane usanga abazizanye ari nabo baduha amakuru, akako yabasuzuguye cyane. Aravuga ati ugasanga nibo baduhaye amakuru ko bazizanye tukazishira aho zigomba kujya. Ati ubu ngubu rero baribwira ko bayoboye cyane cyangwa ko baturusha ubwenge, tariko ibyo ngibyo birarangirana n'uyu mwaka, ntabwo bizongera kubaho kumva ko hari igihugu cy'igihangange gihari. Ati none ubu hano niho bigiye kugaragarira ko nta buhangange bwabo. Uwo ni Vladimir Putin arimo kubisobanura. Yakomeje avuga ati imbunda zose bazana muri Ukraine, ati kubera iki batazirwanisha bakagaruza ibice twabatwaye? Aravuga ati ni bwa bwenge buke
ngati ni bwa bwenge buke bw'abazungu bw'abamoherereza imbunda ati nyamara urufunguzo si hari ya ruri woni Vladimir Putin ati urufunguzo si hari ya ruri atari kubafita amaso ntibareba uyu mugabo yavuze amagambo menshi ati bafita amaso ntibareba ati zinibaza ukuntu umuntu ashobora kwambara ipantaro agafunga umukandara akabyuka akajya mu biro abaturage ayoboye bamubaza bati iki kintu kubera iki gihenze kubera iki kintu kimeze gutya ugatangira kuvuga mu wundi mu perezida w'ikindi gihugu uvuga ngo niwe nyirabayazana ati nyirabayazana gute kandi ari wewe uba ari we nyirabayazana nyirubwite niba waragize uruhare rwo kuba warashoboye gusinya kugira ngo bafatire igihugu cy'Uburusiya bagifatire ibihano ni wowe uteje ikibazo ati niba waremeye ugatanga ukandidatire yawe kuba ku bihugu runaka byari biri gutekereza gufatira Uburusiya ibihano ubwo ni wowe ugiye kwisha umuturage wawe inzara ni nawe ugiye kubigiramo uruhare kugira ngo ibyo yabonaga bitamuhenze bimuhende ati ntabwo muri kubibona aravuga ati ndashaka gusoreza kuri iri jambo mbabwira ko abantu bagiye kubona ku Burusiya ari igihugu gikomeye ati kuva kuri iyi ntambara ya Ukraine niho bagiye kubonera ko Uburusiya ari igihugu gikomeye aravuga ati intambara yo muri Ukraine irakomeje ntabwo irahagarara kandi munda bazana zose turazibona tukazishiraho zigomba kujya ngayo nguko ayo niryo ni ijambo rya Putin nagerageje kugenekereza kugira ngo mbibasobanurire mu magambo menshi yavuze namwe kugira ngo muyumve ndakwibutsa ko yari ari mu nama ya St. Petersburg International Economic Forum ubwo ngubwo reka twongere duhure mu kanya.